amafaranga ya ntiyigeze agira icyo akumarira, amashuri ya ntiyigeze agira icyo akumarira, uvuka mu muryango ukomeye ntibigeze bagira icyo bakumarira, utuye hanze y'iki gihugu, utuye muri Canada, utuye mu Bwongereza, utuye Australia, utuye ufite uburyo bwo kuba, ariko ntibyakubujije kuba wa. Nyumva neza, nzanywe no guhanura aho ngaho uri. Yewe nyumva, urugo rwawe rwarasenyutse, ibintu byara, umaze gushaka abagabo barenga batatu bane, uribaza ngo uyu mu ruho nzabana nawe kugeza ryari? Wavuye hano iwacu utekereza ko aho ugiye uzahagirira amahoro, ariko byara, umva uko Imana intumye. Noneho rero ndakubohoye, urugo rwawe rwari ruboshye, nta mahoro yabagamo, bahoragamo intambara, bana bawe bari baboshye, umuryango wawe wari uboshye, akazi kawe kari kaboshye, ayo ukoreye ntumenya aho agiye. Uheruka ukora iyo wahembwa uwo munsi, uheruka uhembwa, ntuzi uko bigenda. Hari umudayimoni w'inzoga wari warakuboshye, Imana irakubohoye, Imana ikwemereye kukubohora. Yewe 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 yewe, waribwaga mu mavi, Imana ikwemereye kukubohora. Yewe umaze igihurira, Imana ikwemereye kukubohora. Haleluya! Noneho rero ndakubohora, hehe, none ndakubohora, ngukureho umunyororo uri ku maboko ya, ngukureho umunyororo uri mu nda yawe ukubuza kubyara, ngukureho umunyororo uri mu mufuka wawe utuma udatunga ifaranga nk'abandi, ngukureho umunyororo uri kuri konte yawe utuma ntacyo wakira, ngukureho umunyororo abantu bakubohesheje, ngukureho umunyororo wabashe urubyaro rwawe, ngukureho umunyororo watumye umugabo agucika akagututaza uko bigenze, ngukureho umunyororo wakubujije kubona ibyangombwa, ngukureho umunyororo. Umva, Imana igiye kubukuraho umunyororo wo kuba wenyine. Nyumva neza, ntabwo ari byiza k'umuntu aba wenyine, Imana ije kubukuraho umunyororo utuma uba wenyine, urarambagizwa bikanga, si uko udateretwa, uzi no gutanga kaya, ariko wibazaho ibintu byapfiriye byaranze byarakuyobeye, si uko udakora nk'abandi, ariko wibazaho ibintu byapfiriye byarakuyobeye, si uko utubaha umugabo, ariko wibaza ikintu gituma ahora agutoteza agukubita byaranze, si uko utazi kumusasira neza, uzi gufata umugabo neza mu gitanda, ariko wibaza ikintu gituma guca inyuma byarakuyobeye. Mu yandi magambo, ibyangombwa byose byo kuba umugore urabyujuje, ariko wibaza ikintu gituma uyu mugabo aguta akajya mu ndaya akajya gusambana n'umukozi, byarakuyobeye. Wamuhaye iby'iwanyu, wamuhaye amafaranga, utwo ukora uratumuhereza ugira ngo urebe ko yava ibuzima akajya ibuntu, ariko byaranze, nawe ntuzi uko bigenda. Turasoma igitabo cy'umuhanuzi witwa Yeremiya, yego, ibice 40 n'umurongo waho wa 4. Mana ishimwe. Igitabo cy'umuhanuzi witwa Yeremiya, ibice 40 n'umurongo waho wa 4. Nidushaka dusome ayaho gusa. Haravuze ngo, noneho rero uyu munsi. Haravuze ngo, noneho rero, bivuze ngo ni none uyu munsi. Noneho rero uyu munsi none. Ariko abantu mbasabe mujye mukurikirana ijambo. Noneho rero uyu munsi ndakubohora, ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe. Amen. Noneho rero uyu munsi ndakubohora, ngukureho iminyururu
iri ku maboko ya ubuhanuzi mfite umutwe wabwo uravangwa imana ibifasheho umwanzuro ubwo bugumba imana ibufasheho umwanzuro ayo madene imana yafasheho umwanzuro uyu ninde uyu ni umugabo witwa Yeremiya Yeremiya yahanuye mu gihe cyari kigoye kandi cyari gikomeye ntekereza ko ari nk'igihe nk'iki yahanuye mu gihe abanzi b'Abisirayeli bari bashinyitseme kandi noneho Imana ubwayo ariyo yabatanze kubera iki Abisirayeli bari bafitanye n'Imana isezerano baragiranye n'Imana isezerano Imana irababwira ngo ntimuzagira iyindi mana mukorera ntimuzaramye ibigirwamana ntimuzasambane ntimuzibe ntimuzakora ibya Imana irababwira ngo umunsi mwivanze n'ayandi mahanga n'andi moko nzabata mbareke mbatera umugongo hanyuma abanzi banyu babagireho ububasha mani tugirire neza Yeremiya rero atangira guhanura muri icyo gihe kitari cyoro muri icyo gihe cyari gikomeye muri icyo gihe abanzi babo cyangwa se abantu bari baramaze guta ima yahanura agahanura ibya abantu buriya bakunda ko abantu bababwira ibyiza ariko ndagira ngo nkubwire kugira ngo ibyiza bikuzeho kugira ngo ibyiza bize mu gihugu bizaterwa na kugira ngo ibyiza bize mu itorero kugira ngo ibyiza bize ku bantu kuri twe inshuti zanyu banyarwanda yemwe abanyumvira hano abanyumvira I Burundi abanyumvira Tanzania abanyumvira I Buganda abanyumvira muri Amerika abanyumvira Australia abanyumvira ahantu hatandukanye wowe unyumva uri mu bubiri nega amatwi nkubwire kugira ngo ibyiza bikuzeho bizaterwa na kugira ngo Imana ihindure amateka ya biraterwa na ni wowe ubwa nigeze mbabwira ngo umugisha urakorerwa iyo uvuze ibi abantu baraguhunga ariko reka mbasubiriremo banyarwanda kazi inshuti zanjye bakristo mwebwe muneza amatwi bo mu madini atandukanye cyangwa se n'abatayafite kugira ngo ibyiza by'Imana bikuzeho kugira ngo wacire umugisha w'Imana bizaterwa na umugisha urakorerwa ntabwo utoragurwa abantu bajya bafata amahirwe bakayitiranya n'umugisha amahirwe ararangira ariko umugisha nturangira uyu munsi ushobora kubyuka mu gitondo abana baburaye ugakubitana n'amahirwe ugatoragura igihumbi hano hasi cyangwa se bibiri ukabifata ntago bivuze ko uwari umugisha kubera ko icyo gihumbi utoraguye birashoboka ko ari umuntu ari umusinzi wa gitari cyangwa ari undi muntu wa gitari ntabwo akiguhaye yabishaka ayo ni amahirwe uraza kukirya kirangire ariko umugisha ntago nzi niba munyu umugisha urawurya n'umugore wawe n'abana bawe na so na nyoko na nyogosenge
na nyogokuru wawe ya umugisha uraurya n'ubuvivi bukazawuryaho n'ubuvivu kugira rero ubone ibyiza kugira dutere imbere kugira tugira aho tugera biradusaba ko tubigira mu ruhari twebwe ubwa kugira igihugu gitere imbere bisaba ko ari wowe ubigira mu ruhari uko abantu barushaho gukora ibya uko abantu barushaho gushayisha uko abantu barushaho gukora ibizira uko abantu barushaho kwamamaza ubutinganyi no kubwemera murimo murakururira igihugu kujya muri gihono urimo urikururira kujya mu mwobo uko urushaho kurwanya abantu b'ima kurwanya abakozi b'ima kurwanya ima kurwanya itorero ry'ima urimo urazanira igihugu ibibazo ubikora uratekinika ukerekana ko uri gukora neza ukagira n'abagushyigikira ariko uko urwanya imana ingoma zose zo mu isi yacu zijya zihita zigashyiraho nari ndumvuga ngo Yeremiya ahanura mu gihe kigoye kubera ko imana yari yarababwiye ngo umunsi mwakoze ibyaha mwebwe ubwanyu nzabata mbatera umugongo igihugu cyinjirwemo n'ibyago ababisha binjire mu gihugu nshuti zanjye reka mbabwire aho unyumvira simazi aho uri simazi ariko nkundira nkubwiza ukuri kandi koko igihe cyose uzanyumva hano nzakubwiza ukuri unkunde cyangwa unyange ariko nta mahoro y'umunyabyaha ukurushaho gukabya ukurushaho gusayisha no gukabya ingeso urimo urikururira ibyaha icyo gihe rero Yeremiya yahanura abantu bakamwanga kubera ko yahanuraga ibyago yahanuraga makuba zabo yahanuraga ko abantu nibatihana bazarimbuka yahanuraga ko igihugu kigwiriwe n'ibyago Bibiliya yavuze ngo baramufata baramufunga bamushyira mu nzu y'imbohe hano birayambwiye ngo baza kubakura mu nzu y'imbohe barabajyana we n'izindi mbohe ngo ariko Imana iramwitegereza ica mu bari bamutwaye ivugana nawe ndashaka ko tureka aya magambo tukaza ku ijambo twasomye none uyu munsi ndagira ngo ngutangarize ko hari ingoyi ikuboshye nzanywe no guhanura nzanywe no kuvugana nawe nje ngutumweho Imana ikuntumyeho irambwiye ngo ibifasheho umwanzuro Yeremiya ari muri iyo ngoyi Yeremiya ari muri ibyo bibazo Yeremiya ari matotezwa bamubwira ngo ngera uhanure wari wahura n'umupagani wariye karungu akubwira atari ko pastor kujya utubwira ko Imana igira neza kujya utubwira ko Imana yishyura amadene none nawe ukaba uyafite none se pastor kujya utubwira ko Imana uzigura n'umuntu nk'uwo none se nawe byakugeraho ndagira ngo nkubwire ibitubaho biba no kubandi ariko bituho kugira ngo Imana itwigishe Yeremiya ngo araho ngaho Imana imutumaho ivugana nawe iramubwira ngo noneho rero Yeremiya we uyu munsi ndakubohora ndagira ngo nganire nawe noneho rero mama wa mukobwa wa mugabo wa musore noneho rero wa muyobozi wa muyoborwa noneho rero ahuri uyu munsi ndakubohora vuga ngo ni uyu munsi ntabwo nzi ngo yikuboshye Bibiliya yavuze ngo ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe ndagira ngo nkubwire ufite umuntu wakuboshye kandi impamvu mvuzi ntabwo Yeremiya ari we wari wariboshye hari umuntu wari wamushyizeho ingoyi uyu muntu yarazi ko ibya Yeremiya yabirangije ariko ngo Imana imwitegereze iravuga ngo noneho rero uyu munsi ndakubohora nyumva noneho rero uyu munsi ndakubohora ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe hari iminyururu yaboshye abana ba
hari iminyururu yaboshye umugore wawe, hari iminyururu yitwa ubugumba, hari ingoyi yitwa icyangiro. Uheruka ukundana n'umuntu bikarangira gutya, uheruka uvugana n'umuntu mukemeranya, abasore umaze kugeza iwanyu ubereka mama wawe, ubereka papa wawe, ubabwira ngo ni uyu nguyu, nta wundi tuzaba, uyu we twaremeranyije. Ntibagire umubare, mubwire ko iyo umuntu aboshye nta gaciro agira, iyo umuntu aboshye nta jambo agira, iyo umuntu aboshye nta riri igihe ashakiye. Uwo akuboshye ni wo bugufiteho ubushobozi. Iyo umuntu aboshye ntagira kuri tuwarete igihe ashakiye, nyumva neza. Kugira ngo ujye kwihagarika ugomba kubisaba. Ukuboshye ni ukumenyera igihe cyo kurya. Hari uwo muntu wakuboshye, ntabwo ari we wiyambitse uwo munyuru, ntabwo ari we wishyizeho ha. Hari umuntu wagushyizeho ha, aravuga ngo ndakurangije. Hari umuntu wagushyize mu bugumba, aravuga ngo uzavamo ari uko nakiriwe. Hari uwo muntu wakuboshye, wakwambitse amapingu, wakwambitse ingoyi. Abo mwatangiriye rimwe gukora bageze kure, ariko wowe byaranze. Abo mwatangiriye rimwe mu buzima busanzwe mwiga bageze kure, ariko byaranze. Abo mwinjiriye rimwe mu mujyi wa Kigali bageze kure, ariko byaranze. Kubera iki? Hari umuntu wakuboshye, hari dayimoni yakuboshye. Ikimenyetso kibi, urarurota nabi, urarurota usimbagurika, urarurota urya inyama. Abantu bakwangira ubusa. N'umugabo mwabaye yarakwanze, yaragutaye. Hari umunyururu ukuboshye witwa ubugumba. Abo mwashakiye rimwe bamaze kubyara gatatu kane, wowe byaranze. Wagiye mu baganga batandukanye ugira ngo urebe ko baba bashobora kukubaho, byaranze. Ndagira ngo ngutangarize ko uyu mwanya isawa yawe yo kubohoka irageze. Haleluya. Hari njye nazamura amaboko nkavuga ngo amina. Umva, aho uri ntabwo mpaze, igitanda uryamyemo ntabwo nkize, imodoka urimo ntabwo nkize, ariko igihe cyawe cyo kubohoka kirageze. Ugerageza kubana n'Imana, ariko buri gihe wisanga wasambanye. Uwo ni umunyururu. Wisanga wikinishije. Uwo ni umunyururu. Kandi ugerageza kubireka, ugerageza kurwana nabyo, ariko kubera umunyururu kuboshye byarakunaniye. Ukeneye kubohorwa, ukeneye umuntu ufite urufunguzo agashyira muri uwo munyururu. Mu ngufuri y'iryo pingu rikuboshye, ryaboshye umutima wawe kugira ngo rikingu. Mani shimu, mani shimu. Noneho rero uyu munsi ndakubaho urumva uyu mugabo Yeremiya, hari uwo bavuganaga, hari uwo amubwiraga. Ramubwira ngo igihe umaze kuri iyo ngoyi, igihe umaze muri ubu buta, igihe umaze kuri iyi ngoyi yo kubura, igihe umaze kuri iyi ngoyi y'amadeni, warize ariko nta kintu byakumariye. Ufite akazi keza ariko ntacyo bikumariye. Urutwa n'udakora. Wagize amanota meza ariko urutwa n'utarize. Igihe cyose ibintu byose bigenda byanga, dusubira inyuma ku kazi kawe. Ni wowe uharana intambara mu kazi. Ninde wakoze amakosa? Ninde bashinjije ibyaha? Ni wowe. Abandi bamaze kujya muri misiyo inshuro zinga, wowe byara. Niki gituma bidakunda? Ni umunyuru. Abandi bakobwa mwavukiye rimwe urusha n'ubwiza, bamaze babyaye inshuro zinga, ariko wowe uje wese arakubwira ngo manuka. Wabaye nk'ikigage cyangwa ubushera. Abahungu maze guha ngo bumve, ntibagire umubare. Ukeneye kubaho, umva uko Imana ivuze. Irantumye ngo nkubwire ngo n'uyu munsi.
uwarubunga na karago uyu munsi waraye gasyata ejo waraye karuruma inzu bayemo nubwo waba ufite amafaranga hari igihe bakwirukana kandi ufite amafaranga ni ukuri kw'Imana ukeneye kubaho nyeganyeza uwo muntu umubwira ngo ukeneye kubaho mumbwirire ngo ukeneye kubaho ufite amafaranga ariko ntiyakubaho wabuze amahoro urara udasinziriye ya amafaranga yawe ntiyigeze agira icyo akumarira amashuri yawe ntiyigeze agira icyo akumarira uvuka mu muryango ukomeye ntiwigeze bagira icyo bakumarira utuye hanze y'iki gihugu utuye muri Canada utuye mu Bwongereza utuye Australia utuye ufite uburyo bwo kuba ariko ntibyakubujije kuba wa nyumba neza nzanywe no guhanura aho ngaho uri yewe nyumva urugo rwawe rwarasenywe ibintu byara umaze gushaka abagabo barenga batatu bane uribaza ngo uyu muruho nzabana nawe kugeza rya wavuye hano iwa utekereza ko aho ugiye uzahagirira amaho ariko byara umva ko Imana intumye yewe unyumva we yewe unyumva umva Imana ifite umugambi wo kukubaho ntabwo ari ejo ya ntabwo ari ejo bu ntabwo ari umwaka utaha vuga ngo ni none haguruka uvuga ngo ni none vuga ngo ni none uyu mugongo ukize ni none aya maguru akize ni none iyi kanseri ndekuye ni none iyi diyabete ndekuye ni none robene sanse kinimo ni none mbyana nakiriye kubya ni none mbohotse ni none Imana ikinga uyu muryango ni none Imana yishyuye ideni ni none Imana impaye akazi ndagira ngo nkubwire ko ibintu birahindutse umaze igihe ufite ibibazo umaze igihe byarakuyobeye umaze igihe wibaza icyo wavukiye uribaza ngo ariko njyewe Imana iranze uribaza ngo ariko njyewe nkorera Imana uribaza ngo ariko njyewe ni Imana yamamagaye cyangwa ntabwo ariyo wumva yubuye dosiye haleluya ye Imana yubuye dosiye umaze igihe ubabara mu nda Imana yubuye dosiye iravuze ngo irakubahoye umaranye iminsi nambara Imana iravuze ngo noneho rero ndakubahoye Imana ishimwe Yeremiya Imana iramubwira ngo noneho bwira uwo mugabo muri kumwe umubwire ngo noneho andikira sheri wawe umubwire ngo noneho Imana ibifashe umwanzuro noneho Imana ibifashe umwanzuro noneho umva noneho iyi ni message Imana yampaye noneho Imana irishyuye noneho Imana irakubahoye noneho uwa mugongo urakize sanuhaguruka wawe ariko ubabara umugongo umaze igihe urwana n'imiti umva itangazo riturutse ku ntebe y'Imana Imana ikoze kuri uwo mugongo wawe haguruka unyeganyegemo gace mu kanya uraza guhamagara utanga ubuhamya wawe uri kuribwa n'umutwe acira gukira mu izina rya Yesu umaze igihe urwara indwara yo kuva iyi ndwara uyimaranye igihe none nicaye hano de la lozele beregere de sa none utayazidi bini sanse nemo umva Imana ihagaritse ubwo burwayi bwo kuva none mukanya uraza kuza guhamagara ushima Imana noneho rero ndakubohoye urugo rwawe rwari ruboshye nta mahoro yabagamo bahoragamo intambara bana bawe bari baboshye umuryango wawe waruboshye akazi kawe kari kaboshye ayo ukoreye ntumenya aho agiye
uheruka ukora iyo wahembwe uwo munsi uheruka uhembwa n'uzi uko abigenda hari umudayimoni w'inzoga wari warakuboshye imana irakubohoye imana ikwemereye kukubohora yewe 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 waribwaga mu mavi imana ikwemereye kukubohora yawe umaze igihurira imana ikwemereye kukubohora haleluya noneho rero ndakubohora hehe none ndakubohora ngukureho umunyororo uri ku maboko ya ngukureho umunyororo uri mu nda yawe ukubuza kubya ngukureho umunyororo uri mu mufuka wawe utuma udatunga ifaranga nk'abantu ngukureho umunyororo uri kuri konte yawe utuma ntacyo wacira ngukureho umunyororo abantu bakubohesheje ngukureho umunyororo waboshye urubyaro rwawe ngukureho umunyororo watumye umugabo agucika akagututaza uko abigenze ngukureho umunyororo wakubujije kubona ibyangombwa ngukureho umunyororo umva imana igiye kubukuraho umunyororo wo kuba wenyine nyumva neza ntabwo ari byiza ko umuntu aba wenyine imana ije kubukuraho umunyororo utuma uba wenyine urarambagizwa bikanga si uko udateretwa uzi no gutanga kaya ariko wibazaho ibintu byapfiriye byarakuyobe si uko udakora nk'abantu ariko wibazaho ibintu byapfiriye byarakuyobe si uko utubaha umugabo ariko wibaza ikintu gituma ahora gutoteza agukubita byaranga si uko utazi kumusasira neza uzi gufata umugabo neza mu gitanda ariko wibaza ikintu gituma guca inyuma byarakuyobeye mu yandi magambo ibyangombwa byose byo kuba umugore urabyuye ariko wibaza ikintu gituma uyu mugabo aguta akajya mu ndaya akajya gusambana n'umukozi byarakuyobeye wamuhaye iby'iwanyu wamuhaye amafaranga utwo ukorayo uratumuhereza ugira ngo urebe ko yava ibuzima akajya ibuntu ariko byaranze nawe ntuzi uko bigenda uraboshye mana iravuze ngo irakubohora acira kubohoka mama acira kubohoka papa acira kubohoka muri business ibiganza byawe biraboshye ya ariko umva ibi biganza birabohotse tangira ukore tangira uhabwe umugisha tangira wacira numara kwacira nawe utanga icyacumi umva nkubwire uyu munsi wari kubwirirwa ariko imana ikuyeho icyo kigeragezo hari abantu imana ikijije inzara mu rugo rwabo hari abantu imana ikuyeho igikombe cy'uburwayi gihora gisimburana ya hari abantu bagiye kwakira amafaranga hari abantu imana yibutse hari abantu imana yishyuriye hari abantu imana ibohoye hari abantu imana icagaguye imigozi noneho rero ndakubohora rambura amaboko wakire kubohoka umaze igihe ubana n'imana ari kuboshye ubaze igihe ugenda ari kuboshye utwara imodoka ari kuboshye taha mu gipangu cyiza ari kuboshye hari umunyururu wari uri ku maboko ya uryama mu gitanda cyiza ariko uraboshyesha uboshywe n'umudayimoni wo gusambana uboshywe n'umudayimoni wo kwikinisha uboshywe n'umudayimoni w'agahinda uhora urira nujya wishima ibintu byarakuyobeye na noneho rero ndakubohora tugiye gusenga na kwambia noneho rero ndakubohora noneho rero ndakubaho umva itangazo noneho rero ndakubaho ntabwo nzi umunyururu ahantu uri wenda uri mu kazi Yeremiya wari uri ku maboko ariko wowe uri ku mutwe ni umunyururu wo kuribwa n'umutwe ni umunyururu wo kuribwa n'umugongo ni umunyururu wo kutabyara ni umunyururu w'agahinda ni umunyururu w'ubukene ni umunyururu w'ibyaha ni umunyururu w'ubusambanyi ni umunyururu w'ubutinganyi ni umunyururu wa kunywa urumogi ni umunyururu w'amoko
urwanye nabyo igihe kirekire umva uko Imana ivuze halala bonesare gerebo lanche tuta yazidima Imana iravuze ngo ikwemereye kukuboho noneho rero nyumva ndakubohora ugiye kubohoka tangira ubohoke hari byari byaragufashe mu nda hari byari byarafashe umutwe wawe hari byari byarafashe amaguru yawe hari imbaraga zararaga zikwirukankana hari byari byaratsikamiye impano yawe wajyaga werekwa uyu munsi ntukerekwa iyo umuntu aboshye ntiyerekwa iyo umuntu aboshye ntahanura iyo umuntu aboshye ntacuruza iyo umuntu aboshye ntatanga uzi impamvu udatanga icyacumi ni ukubera kuboshye uzi impamvu udatanga amaturo ni ukubera kuboshye uzi impamvu udatera imbere ni ukubera kuboshye iyo umuntu aboshye ahora yizenguruka ubu se ibi bihumbi ijana natanga n'icyacumi cy'ibihumbi icumi abana bakarya utarakabona se baryaga ntabwo ari wowe ni ukuboshye wakiriye miliyoni gukuraho ibihumbi ijana ugatanga n'icyacumi tugakora umurimo w'Imana urumva ari ikibazo kera utarayabona niyo mpamvu ibintu byanyu bihora bihomba muhora musubira inyuma kubera ntabwo mutanga iyo umuntu aboshye natanga iyo umuntu aboshye nashobora kurekura kandi reka mbabwize ukuri umuntu wese udatanga ntabwo ajya yakira iyo udatanga nyumva mwahuye n'abatubuzi abapagani nari ngiye kuvuga ngo nabo mu nzu y'Imana abakozi ba Satani ahubwo ba Antikristo babigisha ko gutanga amaturo ngo ari icyaha babigisha ko gutanga icyacumi ngo ubukije pasiteri ariko barabashutse babagushije mu mutego Yobu yaravuze ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka yewe muntu wajya gutanga icyacumi uyu munsi ukabara bihagaritse yewe muntu wahize imihigo uyu munsi uryamanya mvirope watanye kuzatangamo amaturo yo gushyigikira umurimo w'Imana uyu munsi urayiryamanye iwawe mu rugo irimira kureba uyu munsi urimo urabwira Imana ngo ikuboho ikuzamu ariko mu bihumbi mirongo itanu uhembwa byarakunaniye kuba wakuramo ibihumbi bitanu ngo utangemo icyacumi iyo umuntu aboshye ntabwo arekura kandi umuntu utarekura ntabwo yakira nzababwiza ukuri abankunda mu nkunda ibihumbi makumyabiri uhembwa utegetswe nta nubwo tubigusabye utegetswe gukuraho ibihumbi bibiri ukabitangamo icyacumi tukayakira ngakora umurimo w'Imana icyo ni cyo nerejwe guhesha abantu umugisha ukeneye umugisha w'Imana urakorerwa tugiye gusenga ndashaka kugusengera noneho rero ndakubohora ngukureho umunyoro uri ku maboko yawe hari ibintu byakubujije amaboko hari ibintu byatumye udatera imbere hari ibintu byatumye uhora wizenguruka sukutabanye n'Imana ahubwo wari ufite umunyuru mubwire rero nta muntu wibaho erega mwagiye mwigishwa nabi nicyo kibaho nta muntu wibaho ejo bundi hari umuntu wampamagaye arambwira ngo none se pastor ngo umuntu aramutse aguye mu cyaha cyo gusambana ngo akiyaturira akavuga ngo Imana imubabarire gusambana Bibiliya iravuga ngo mwaturanire ibyaha byanyu kandi musabirane nigeze numva abantu bavuga ngo iyo waguye mu cyaha ngo barakujyana bakongera bakakubatiza barabashuka ntibakababeshye ntabwo amazi akuraho ibyaha mw'abakristo mwe dore mbibabwiriye ku mugaragaro ntabwo amazi akuraho ibyaha icyaha gikurwaho nuko wakihannye ndagira ngo dusenge ukeneye kubaho Mana turagushimiye
ko ucagaguye ingoyi ukuyeho iminyururu yariboshye abantu turagushimiye kubifashe umwanzuro turagushimiye kukijije aba bantu turagushimiye kukijije indwara turagushimiye kubohoya abari baboshye abari bafite amadeni ukabuhinduye amateka bari bafite ibibazo ukabubirangije turagushimiye ko hari ibyo ukoze muri aya masaha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.